いてからどんどん揺らみや失せさ逃げ出れやちおめえらくれちゃにぞにぴらおんごしんべれにゆま Wow! Niba warigeze ugira inzozi zo kuba umucuranzi, iki ni igihe cyiza cyo kuzikabya. Biroroshye kandi birashoboka, ubu byaciyemo aho uherereye hose ku isi, ushobora kwiga gucuranga gitari na piano. BKMYS yabazaniye uburyo mushobora kwiga mutiri muva aho muherereye. Kwigisha abana n'abakuru kandi mu mezi make ukaba uzi gucuranga. Dufite n'umwarimu w'umuhanga wigisha bifuza kwiga kuririmba. Aba ari Kigali n'ahandi namwe muze Remera mwige gucuranga no kuririmba imbona nkubone. Abarimu b'abahanga barabategereje. Duhamagare cyangwa twandikire kuri izo nimero ubona kuri screen yawe. Nazamuka nkajya mu ijuru riyo nikuzimugerayo Uwiteka waradondoyoramenya Uzi neza imigendere yanjye Umenyera kure cyane ibyo nibwira Ungo simbere ni Naguhisha n'ibiri mu mutima wanjye Kubitwikuruwe n'ibyambaye ubusa Nazamuka nkajya mu ijuru riyo Nikuzimugerayo Ntacyo naguhisha Ntaho naguhisha Ntacyo naguhisha Ntaho naguhisha Oh Hallelujah Ntacyo naguhisha umutima wanjye Kristo Ntaho mfite kuguhisha na hamwe Mbese nikinaguha ngo
kigushimishe mami kinezeze umutima wawe nukutishimira ibitambo biguhaye izo ntunze byose n'ibyawe icyo wishimira n'umutima umenetse uwo ntuzasuzugura niki nakora mbese niki naguha ngo kigushimishe mwami kinezeze umutima wawe nukutishimira ibitambo mba mbiguhaye ibyo ntunze byose n'ibyawe icyo wishimira n'umutima umenetse uwo ntuzawusuzugura niki nakora mbese niki naguha ngo kigushimishe mwami kinezeze umutima wawe nukutishimira ibitambo mba mbiguhaye ibyo ntunze byose n'ibyawe icyo wishimira n'umutima umenetse uwo ntuzawusuzugura icyo wishimira n'umutima umenetse uwo ntuzawusuzugura icyo wishimira n'umutima umenetse uwo ntuzawusuzugura mwami we icyo wishimira n'umutima uciye bugufi uwo ntuzawusuzugura iyo wishimira ibitambo mba mbiguhaye ibyo ntunze byose n'ibyawe icyo wishimira n'umutima umenetse uwo ntuzawusuzugura icyo wishimira n'umutima umenetse uwo ntuzawusuzugura Uwiteka baradondoyora menya uzi neza imigendere yanjye umenyera kure cyane ibyo nibwira ngo si imbere n'inyuma naguhisha n'ibiri mu mutima wanjye ngo bitwikuruwe n'ibyabaye ubusa nazamuka nkajya mu ijuru ririyo nikuzingere ntacyo naguhisha ntaho naguhisha ntacyo naguhisha ntaho naguhisha imbere yawe turacyari imbere y'ubwiza bwawe dukomeje kukuramya data uyu munsi uba umunsi w'impinduka mu buzima bwacu n'uba umunsi w'amateka mu buzima bwacu ndi hano mwami ndi hano ndi hano Yesu ndi hano iri joro data nirizige amateka yanjye ahinduke ndi hano mwami ndi hano ndi hano Yesu ndi hano iri joro data nirizige amateka yanjye ahinduke ndi hano mwami ndi hano ndi hano
Yesu ndi hano uyu munsi data ntuziye amateka yahindukiye ndi hano mwami ndi hano ndi hano Yesu ndi hano iri joro data ntuziye amateka yahindukiye ndi hano mwami ndi hano Yesu ndi hano uyu munsi data wisiga amateka yanjye ahinduke iri joro data ririsiye amateka yanjye ahinduke ndi hano mwami ndi hano ndi hano Yesu ndi hano iri joro data ntirisige amateka yanjye ahinduke ndi hano mwami ndi hano ndi hano Yesu ndi hano iri joro data ntirisige amateka yanjye ahinduke data ririsiye amateka yanjye ahinduke ndi hano mwami ndi hano ndi hano Yesu ndi hano iri joro data ririsiye amateka yanjye ahinduke ndi hano mwami ndi hano ndi hano Yesu iri joro data ntirisige amateka yanjye ahinduke ndi hano mwami ndi hano ndi hano Yesu ndi hano iri joro data ntirisige amateka yanjye ahinduke ndi hano mwami ndi hano ndi hano Yesu ndi hano iri joro data ntirisige amateka yanjye ahinduke Yourself, one at that time.
turashaka kukubona kuri uyu munsi wa none. Nijoro ntibidusige, amateka yacu nazahinduke Kristo. May our stories change in the name of Jesus. Thank you, God. Ndi hano mwami, ndi hano, ndi hano Yesu, ndi hano. Iri joro data nirinsige, amateka yacu. Fata ku gituza cyawe turirimbane ngo ndi hano mwami. Niba ushaka kumva ko hari icyo Imana yahindura mu buzima bwawe iri joro, hanurira iri joro, hanura ubuhanuzi ku buzima bwawe iri joro. Ntirirenge ntabonye Imana iri joro, ntirirenge iki gitangaza kitabaye ku buzima bwawe iri joro, ntirirenge uyu muryango wari ufunze ufungutse ku buzima bwanjye iri joro, ntirigutambukeho wasanga Imana ariho uyu munsi ishaka kukumurikira, wasanga ari icyo Imana ishaka gukora muri iri joro. Shyira ikiganza cyawe gituze turirimbane tuvuge ngo mwami Imana iri joro ntirinsige. Ndi hano mwami, ndi hano, ndi hano Yesu, ndi hano. Iri joro data nirinsige, amateka yanjye ahindutse. Ndi hano mwami, ndi hano Yesu, ndi hano. Iri joro data nirinsige, amateka yanjye ahindutse. Ndi hano mwami, ndi hano, ndi hano Yesu, ndi hano. Iri joro data nirinsige, amateka yanjye ahindutse. Ntisiguye umukecuru, iri joro ntisiguye urubyiruko rudukurikiye mwami Imana. Hindura ibyanze guhinduka kuko witwa Imana ishobora byose. Turagushimira Kristo. Iyo uvuze yuko ntawuvuga hoya, ibyo uvuze biraba, wategeka bigakora. Amen, amen. Bige umurinzi yaririmbye ngo Gezeze ukora mwami mbaye ngushimiye, ndabyibutse ibyo wankoreye. Data mbaye ngushimiye, wandokoye naripfuye rubi, nakwiturika imurengezi. Gezeze ukora mwami mbaye ngushimiye, ndabyibutse ibyo wankoreye. Data mbaye ngushimiye, wandokoye narivuye rubi, nakwiturika imurengezi. Wandokoye narivuye rubi, nakwiturika. Nakwiturike murenzi, nakwiturike murengezi. Utakumarira yacu Kristo, tugirira nukuri Itakumarira Yesu Kristo, tirira umurimo wawe.
umurimo wawe urakomeye data. Dukeneye imbaraga data, dukeneye kurengerwa nawe. Ayiwe nyiringana Imana, ngwino turengere. Ayiwe nyiringana Imana, ngwino turengere. Ayiwe nyiringana Imana, ngwino turengere. Kristo, ngwino turengere. Yes, reka tubanze twamamaza ibyo dukora. Iyi ni BKM Media House Group. Dufite ibintu byinshi bitandukanye nyine nk'uko mubireba. Dufite production, dushobora gukora indirimbo y'amajwi neza cyane binyuza mu byuma. Dufite umuproducer mwiza, dufite ibyuma bisona neza. Ushobora rero kuba ufite icyifuzo cyo gukora indirimbo, gukora documentary n'ibindi byose bikenera studio, waba uri mu Rwanda, waba uri muri Kigali, waba uri mu ntara zitandukanye, birumvikana ni mu Rwanda, waba uri muri Kigali, ushobora kuba uri umuhanzi, ushobora kuba uri korali, ukavuga ngo dufite proje yo gukora album, turashaka gusohora indirimbo, twiteguye kugufasha hano muri BKM Media House Group. Dukora ibintu byinshi bitandukanye. Wifuza serivisi za live streaming, wifuza gukora worship session, hari abaririmbyi, hari abaramyi, hari amatsinda bavuga ati turashaka kujya dufata amasession yo gushyira kuri channel ya korali, ndashaka kujya gufata amasession yo kuramya no guhimbaza Imana no gushyira kuri channel yanjye nk'umuririmbyi, nk'umuramyi. Byose turabigufasha nyine. Dufite ama background meza atandukanye yo kwicazamo abantu bashaka kuririmbira Imana, ukaririmba uguwe neza kandi wicaye ahantu nyine hasa neza nk'aha. Ushaka rero gukora indirimbo uri i Burayi, noneho ushobora kuba uri ku mugabane w'i Burayi ukavuga ngo ndashaka nanjye gukora indirimbo, biroroshye rwose. Tuguha software unyuzamo amajwi yawe gusa, ukatwoherereza tukagucurangira, tukagukorera indirimbo, tukayikoherereza imeze neza. Mushobora kuba uri muri Amerika, muri Afurika, bihugu bitandukanye, abahanzi n'amakorali rwose tubakorera amatiriwe muvaho muri ubu ngubu. Isi yarabyoroheje kubera tekinoloji, bishobora kugenda neza. Rero utuganye, watwandikira kuri iyo nimero ubona kuri screen yawe, wifuza imwe muri izo serivisi. Dore ko twinjiye mu minsi mikuru ya Noheli ndetse n'ubunani. Ushobora rero kuba nyine uvuga ati kuri Noheli turashaka kuririmba indirimbo zo mu gitabo zibikemo, ziducurangire, zitwohereze, zizadufasha. Hano tugurisha n'amabite. Ushobora kuba ukeneye instrumentale y'indirimbo runaka, uratubwira tukagukorera umuziki w'iyo ndirimbo, tukawukoherereza aho wibereye umuziki ukakugeraho mukawuririmbiraho. Ushobora kuba ushaka gukora indirimbo za Noheli, indirimbo za Bonane, indirimbo zo gusoza umwaka, mwatangiraho kudukontakita kuri izo nimero kugira ngo byose tubibagezeho kandi bigenda neza cyane. Reka dukomeze turamye Imana mu izina rya Yesu.